1993, Juvenal Habyarimana, perezida w'u Rwanda wayoboye Repubulika ya kabiri, yaje kuba agira icyo avuga kuri Rayon Sport mbere yo kwitaba Imana, cyangwa se mbere yo kugenda yasize agize icyo avuga ku ikipe ya Rayon Sport. Reka tubyumve, tugaruke mu kanya. Numvise ko iyo kipe yatsinze, nako nabikurikiraga muri radiyo, byaranshimishije. Ni nacyo naje kwerekana uyu munsi, kuko uyu munsi nyine twaje kwishima hamwe na ekipe ya Rayon Sport yatsinze Sudan. Kandi rero twavuga ko ari ekipe ya Rayon Sport yatsinze, ni u Rwanda rwatsinze Sudan. Niyo mpamvu icyo gihe, nk'uko bose babyerekanye, ntabwo ari abafana ba Rayon Sport baje gusa, abafana ba Rayon Sport bari babaye Abanyarwanda bose, twari twabaye twese abafana ba Rayon Sport. Niyo mpamvu rero twaje aha ngaha, kuko byadushimishije. Nkagira ngo nerekane ko icyo gihe Rayon Sport itsinda, u Rwanda rutsinda, berekanye ko koko gushyira hamwe, kumvikana ari byo bizamura igikorwa, ari byo bizamura siporo, ndetse twavuga ko ari nabyo bizamura igihugu. Uzi ko intambara yari yahagaritse imikino, yarahagaritse ibyo kwidagadura, ariko rero intambara ntabwo igomba guhagarika ubuzima. Icyanzanye aha ngaha rero ni ukugira ngo mbabwire ngo bakomeze batere imbere, bakomereze aho ngaho. Nahoze nganira na perezida wa Rayon Sport, nabyo maze kubwira abakinnyi bamaze gutsinda Sudani, ekipe ya Sudani, yavuga ati: "Muzatubabarire maze muzatsinde na Kenya, kugira ngo abafana bacu muri Sudani bazabone uko mukomeye." None musabye abakinnyi ba Rayon Sport nti izo mbabazi Sudani yabasabye muzazitange, maze mutsinde Kenya. Kandi rero bambwiye ko Kenya idakomeye kurusha Sudani, ko rwose nayo tuzayitsinda. Maze rero ibyo mbajije, ibyishimo byabaye byose. Ibyo mbajije utese urabona amahirwe ki ku ekipe ya Rayon Sport ubutaha? Ubutaha izo mbabazi ni kuzitanga, tukababarira Sudani, tukabereka ko batsinzwe n'igihugu gikomeye, n'igihugu gifite abakinnyi bakomeye, tugatsinda na Kenya. Ibyo nakubwira. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, se twakwizera ko mu icyo gihe mu nkunga muzadutera muzaza ku kibuga? Sinzi niba bakuza ku kibuga nazanda, kandi umupira burya ndawukunda, umupira ndawukunda, uretse ko imyaka igenda yiyongera. Nahoze mbwira abo twari hamwe ko nkiri muto nakinaga umupira w'amaguru, maze bakanshyira mu wa kabiri. Mu wa kabiri rero hari impamvu ntabahitaga, umupira waramenekaga cyangwa se waza ukavunika ukuguru, akumva ko abo mu wa kabiri ntabahitaga. Bigeze uko bigenda byunguka, njya muri volleyball. Niwo mupira wanjye burya, volleyball niwo mupira nkunda. Kogeza ikipe rero, kuza ku kibuga si byo byonyine, ariko bibaye ngombwa naza, nzaza vers la finale. Mu kugenda ubu turi kuri huitième et puis le quart, nuko uko bizajya byongera nibwo nzaza. Kandi rero ikindi nakongeraho, ntabwo twaje gushyigikira ikipe ya Rayon Sport gusa ngo nuko yatsinze, twaje no gushyigikira amakipe yose uko agerageza kujya mu mikino mpuzamahanga. Ari abatsinze twaje gushima, ari n'abatarashoboye gutsinda. Icyangombwa nka none tugomba gutsinda, ariko rero kuba warateye intambwe ukagera aho ngaho nabyo bikwiye gushimirwa. Niyo mpamvu na za Kiyovu tuzishyigikiye, na za Mukura ejo bundi, nubwo itaragize amahirwe menshi. Ibyo byose izo zose turazishyigikiye. Nkaboneraho ndetse no gusaba urubyiruko kongera guhagurukira imikino nk'uko kera byari bimeze intambara itaraza, kandi bakerekana koko ko imikino ari uburyo bwo gushyira hamwe, ari uburyo bwo gusabana. Uzi ko urubyiruko iyo rugiye gukina ntawe ubaza ngo: "Ese uri Umuhutu? Ese uri Umututsi? Ese uvuka he?" Urubyiruko rurahura rugakina ruguru. rukishimira ubuzima. Ndashaka urubyiruko rwose rwakongera kwishimira ubuzima, ntirwihebe. Intambara ndakeka ko tusa n'abayivamo. Amasezerano y'Arusha twashyizeho umukono azatugeza, ndabyizeye, ku mahoro koko. Maze rero urubyiruko rwongere rutange urugero ko gusabana aribyo bizazamura u Rwanda. Ndibuka mbere y'iyo ntambara abakiri bato bakidagadura za bomu zikeze, urubyiruko rwose rwarahuraga, ntubaze ngo buturuka he cyangwa se uri umuhe bwoko, bomu ikaba n'ibyo ngibyo. Ni rwo rugero urubyiruko rwaha abakuru, maze ari muri za siporo, ari se mu bindi bireba urubyiruko, za art zindi, zo kuririmba, zo kwandika ibitabo, zo ku namwe mukora za animation kuri radiyo, mukabikora koko mwigisha Abanyarwanda ubusabane, mwigisha Abanyarwanda kubana, mwigisha Abanyarwanda ubumwe. Natwe aho turi, urabuze utese noneho uzaza kudushyigikira, uza ku kibuga, aho ndi mba ndi kumwe n'abakinnyi. Yes, ndabasoje mwe mwese mukunda mugakurikira ibiganiro bya Bombo Cra Empire. Ndabashimira mwe mwese tugumya kugenda tubana uko bukeye n'uko bwije. Mwe mwese mwahisemo gukanda subscribe, mwe mwese mwahisemo kuza tugenda tubana buri kantu kose, akantu ku kandi, mwumve yuko mbateye peace, ndetse nanabifurije aisha n'ihirwe mu byo mukora byose. Nzanye operation idasanzwe se, cyangwa se kubabwira yuko bujya mbere yuko Imana ivuga ati mbahaye ikipe y'Abanyarwanda ariyo Rayon Sport, bujya n'umukuru w'igihugu igihe Rayon yatsindaga nawe yageraga aho byabereye, akabasha kuba yabakora mu ntoki cyangwa se yabaha félicitation. Rayon yari yitaweho, Rayon yari imeze neza muri biriya bihe kuko yaratsindaga, kandi ni nayo kipe yari ikunzwe cyane, ndetse na n'ubu igikunzwe. Perezida Juvenal Habyarimana yagerageje kuba yatanga operation cyangwa se yatanga ubwino kuri ino ekipe y'Abanyarwanda. Ni Rayon Sport, isaro ry'i Nyanza koko, ubyumvishe neza, ni Rayon Sport, isaro ry'i Nyanza. Ndongera nsubiremo, ni Rayon Sport, isaro ry'i Nyanza. Burya sinarinzi ko inahuruza cyangwa se inahuruza inzego z'igihugu zikagerageza kuba banaganira, yanaganiriza ekipe muri rusange. Ni mu gihe 1993, tutaragira muri wa mwaka w'ishavu n'agahinda, umubabaro mu kubura abacu, ndetse tugumya kubabwira baruhukire mu mahoro, Imana ibakire mu bayo. 93 niho Rayon Sport yari imaze gutsinda amwe mu makipe mu gikombe gihagarariye igihugu muri icyo bita UEFA Champions. UEFA tuzimenyereye hanze muri Amerika cyangwa se mu Bwongereza, ariko iyo mvuze ku rwego rwa Afurika tuhita twumva za Champions League ndetse n'ibyiciro bibiri turabizi. Ndagira ngo mbabwire yuko burya Rayon Sport yakoraga ikintu, cyangwa se bitewe n'uburyo yikoreraga utuntu twayo, burya Rayon Sport itanga ibyishimo. Burya ushaka guha Abanyarwanda, niyo wakuraho byose ukabubakira ikipe yabo ariyo Rayon Sport, my dear, ibi byishimo n'ibyuma twabireka, na Mützig twazireka, n'itabi twabireka, tukibera mu gihugu kitazira kizira inzoga. Uwo ndongera nsubiramo, wubatse ikipe y'Abanyarwanda Rayon Sport, ukayiha cyangwa se ukayiha byose yifuza, ikagenda igakomera, my dear, twareka ibibi byose, tukigira mu ijambo ry'Imana, tugasenga Imana, tukayivuga ati warakoze kuduha ikipe dukunda ikagumya kuduha ibyishimo. Ni koko gusangira n'udakoramo cyangwa se kugendera mu nzago cyangwa se mu bintu bitagenda neza, burya ntago tubifataza nka za kandandazi. Yes, nibyo koko, ubyumvishe neza. Ndaza kongera gusubiramo mbabwira yuko burya wongeye cyangwa se ufashe ekipe Rayon Sport ukayiha byose, my dear, ba nyakubahwa, iki gihugu cyahita kibera tambarare, cyahita kibera wa. Iyo mbonye ibyishimo by'Abareyo, ngiye mfana ekipe ingabo z'igihugu, ariko guhora usangira n'udakoramo se, cyangwa guhora utsinda utabimerita ku bw'akaboko k'abagukurikiye cyangwa se. Ese ubu ndabyita iki? Kuba ufite itoroshi, urareba za toroshi za animateur ujya uzitorosha na ka gatoroshi iyo nk'amatara cyangwa se umuriro wagiye turi muri étude, ka gatoroshi ukoresha gatoya kagura 250, abanyeshuri ubwo barakazi. Ubwo imba Rayon Sport ifite kariya gatoroshi, ni abantu yenda bayimurikira bameze kuri aka. APR FC ifite cya gitoroshi cya animateur kimurika kure. Imba uyu umusifuzi ati ko dukeneye amanota 3, nta no kukubwira ngo maka wapi, biba byumvikanye. Ariko ndagira ngo mbabwire cyangwa se nsabe, bari guca byinshi cyangwa se bari gukemura byinshi, ariko ndagira ngo mbibutse yuko tugiye muri uno munezero, tukaba muri ino kipe yacu, tukayifata tukayikomeza cyangwa se tukagendera muri yo, ikagumya kuduha ibyishimo, ikabana amafaranga, ikagura ikagura abakinnyi, inzego za Afurika hose tukagerayo. My dear friend, ndagira ngo mbabwire yuko ari byo byishimo Abanyarwanda baba basigaranye mu gihugu, nibyo byishimo twaba tugiye kuguma muri uwo munezero, twaba tugiye kugumya duserebura, tuva mu ntsinzi tujya mu yindi, imihanda ya Kigali yose tugashyiramo ubururu n'umweru. My dear, ntabwo ari ukuvuga kuko akeza karigura kandi biragaragara. Imba perezida wa kiriya gihe yari ashyigikiye ibintu tutazi, ibintu bitari byiza ku bana b'igihugu cyangwa se ku bwoko runaka, ariko akaza kuba yafata ikipe runaka cyangwa se akaba yavuga ati ino kipe ndabibona kabisa murashoboye, guhera ryari murashoboye? Guhera yashingwa muri 64. Ewana, Rayon Sport yagumye kugoyinga viral, igumye kugenda itanga ibyishimo ibiha Abanyarwanda. Rayon Sport, ndagukunda nkabura uko ngira, mfite inka nayiguha kugira ngo ibintu byawe bigumye kugenda neza. Ariko ndagira ngo mbabwire aka kantu: ibaze kuba ufite cyangwa se ufite byose, ariko ukaza kubura ubura ikipe ukunda. Icyo nsaba se cyangwa icyo nshishikariza, ubundi nta nubwo dukeneye imbaraga runaka, makampani akomeye, mwatake Rayon Sport muyihe byose, kuko ndagira ngo mbabwire yuko ari byo byishimo. Ubu basigaye bavuga ati banki ni BK, ikinyobwa ni Skol. Skol ubu yavuyeho, my dear. Mushaka ikindi kintu kiza kudushimisha, kiza guha Abanyarwanda ga happiness. Ndabashimiye, nari nje kuba updatinga cyangwa se mbaha operation ya Juvenal Habyarimana, perezida w'u Rwanda wayoboye Repubulika ya kabiri. Reka tubane mu biganiro biri imbere. Wowe wakoze subscribe, gerageza gusharinga n'abandi. Nawe tubanye bwa mbere, gerageza ukande subscribe. Ndabakunda cyane. Njyewe nyita bombo crat, nyita kariburateri, nyita generator, nyite vandarateri, ndi byose kuri ino mihanda. Ni njye jwi, abandi ni kakajwi. Reka tubane mu biganiro bitaha. Ndabakunda cyane. Hasta la vista.